mu makuru ajyanye n'iyobokamana w'abakristo b'itorero Anglikani mu Rwanda muri diyoseze ya Butare bishimiye ko babonye umwepiskopi mushya nyuma y'imyaka isaga ibiri batamufite. Bakabizeye ko ngo hari imbaraga zigiye kwiyongera mu iterambere ry'imibereho yabo ndetse n'iry'itorero. Christine Ndacyayisenga arakomeza mu nkuru irambuye. Mu muhango wo kwicaza mu ntebe y'ubushumba Reverend Nshimyimana Christophe wabaye musenyeri wa diyoseze ya Butare wahurije hamwe abakristo b'itorero Anglikani ry'u Rwanda diyoseze ya Butare, abayobozi b'amadini n'amatorero atandukanye hirya no hino mu gihugu. Abakristo b'itorero Anglikani mu Rwanda diyoseze ya Butare bavuga ko imibereho y'itorero ndetse n'imibereho yabo muri rusange igiye gutera imbere, kuko ngo diyoseze yari yarasubiye inyuma kubera kutagira umushumba. Icyambere ni uguhugura cyangwa kwigisha abakozi b'Imana abapasiteri bacu muri diyoseze ya Butare. Kugeza ubu ntidufite benshi bize amashuri akenewe. Icya kabiri ni ukuvuga ngo dukeneye insengero zijyanye n'igihe mu maparuwasi yacu. Iyo uyasuye ugenda usanga insengero zaho zitajyanye n'igihe. Kudushakira imishinga, cyane ko bigaragara ko diyoseze ya Butare yagiye isubira inyuma mu bijyanye n'imishinga runaka, cyane cyane mu burezi akore washyira imbaraga. Musenyeri Nshimyimana Christophe wahawe inkoni y'ubushumba yo kuyobora diyoseze ya Butare ngo agiye kwita ku mibereho myiza y'intamara agijwe. Kandi tuzita no ku iterambere n'imibereho myiza y'umukristo kugira ngo abashe kwigira yiyubake, ariko kandi ashobore no kubaka itorero. Kandi nanone twita ku buzima bw'umuryango, kuko umuryango ni umusingi w'igihugu, ni umusingi w'itorero, ni umusingi wa sosiyete. Aho rero bikavuga kwita ku bana, ku mikurire iboneye y'abana, turwanya imirire mibi, ariko kandi dushishikariza n'abana kugana ishuri. Umushumba mukuru w'itorero Anglikani ry'u Rwanda Dr. Laurent Mbanda asaba umushumba mushya watowe kubyaza umusaruro amahirwe ari muri iyi diyoseze no guharanira iterambere ry'abakristo. Hari amahirwe Kristo akwiye kwinjiramo kandi akabakoresha. Amahirwe ya mbere ni ukuvuga ubutumwa, amahirwe ya kabiri ni ukwegera abakristo, ni ukwegera pastori, ni ukwegera abacidikoni, amahirwe ya gatatu ni ukubyaza umusaruro umutungo diyoseze ya Butare ifite. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Claude Musabyimana yizeza ubufatanye itorero mu gukomeza guteza imbere abakristo n'abaturage muri rusange. Tumaze igihe hari ubufatanye dutekereza kugirana n'amadini n'amatorero anyuranye, aho leta yifuza ko ahari paruwasi hahinduka navuga isoko y'iterambere ry'abaturage bahatuye, ahari ikanisa, ahari urusengero, inshingano zo guteza imbere abaturage bahatuye tukazisangira, cyane ko nk'uko twabivuze abo bantu ni abantu b'Imana, abo ni bene Imana, abo turabashinzwe twembi. Ntabwo rero inshingano zacu zatandukana. Natwe kandi by'umwihariko umuntu uhagarariye inzego z'ibanze akwizeza ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo inzego zegereye abaturage ndetse zifatanye n'amakanisa n'amaparuwasi agize diyoseze ya Butare kugira ngo dufatanye guhindura tuganisha heza abaturage batuye muri diyoseze ya Butare. Musenyeri Nshimyimana abaye musenyeri wa kane ugiye kuyobora itorero Anglikani ry'u Rwanda diyoseze ya Butare kuva yashingwa mu mwaka w'1975. Ni diyoseze ibarirwamo abakristo basaga 100,000. Christine Ndacyayisenga mu karere ka Huye.